Mfungira munsi y'amazi, ni wowe narenze. Wowe bagufungiye mu mazi cyangwa muri toilette? Ko ari babiri. Njyewe? Wowe nyine, wowe mwarwanaga, wowe mwarwanaga utangiye kwiruka. Bino bintu biri funny, ndabikunze. Muze dukine ahubwo namwe. Ivy, wasaze. Muze dukine, ni byiza yewe. Ntabwo ubabaye? Oya. Urakaye? Oya, ntabwo ndakaye. Mwagiye mu Ntabwo ndakaye, ni byiza, muze dukine. Wagira ngo Meze ni ubwa neza. mbere waje kuvoma. Waturutse hese bohe? Nta kintu mbaye yewe. Umuntu wa nyawe nta kibazo afite. Nta kintu mbaye. Ntukore tugira umwana kwa Fani. Arababeshya, muze twikinira. Ese kuki waje hano? Mwaye tugakina. Kuki waje hano? Mwaje merekeje Emena kuvoma. Imbarata ngo wakuye he? Nirwana. Ahantu wajya ureka kurwana. Reka cyumba cyo cyabanyanze. Data, umwana wo kwa Fande, umwana Ari wo kwa Fande. kubabeshya yewe. Okay, none se rata sha, uri mwiza, umva ufite ubumwe bw'abazungu. Muze twikinire rata, njye nta kibazo mfite, Eme arakabije. None se tubwire, ntabwo uri uw'inaha? Uva hese? Mba muri Amerika. Yambonye umwana kuko yangaha. Wowe ntimukajye, njyewe nziranye n'incakarapfa nkamwe gusa. Ariko Eme nawe uzi kwirarira. No muri Amerika cyane, utajya uri mugenzi wayo. Ndagiye. Ugiye he? Nanjye nanjye. Niba batanjyana barajyana rero. None se bino bintu nibyo Bajyane rero rwose mwirirwamo? nsigarane. Umva. Cyane cyane, nabikunze. Sha Eme, aho ariho hose aturuka n'umwana mwiza, nta n'ahantu muhuriye wowe. Byashatse kuvuga ko ndi umwana mubi. Urabona se musa? Niba ava muri Amerika akaba ameze Ka Eme kari katwemeye aho ngo ni. Nanjye dutera amaso. Umwana wo muri Amerika ku misatsi yiga twikinire. Afite n'imisatsi y'umwana. Ariko umwana ari funny, arashimishije. Yiga twikinire rata, Eme yari gutwaresha. Umva, none se niba uva muri Amerika, uva hahandi tujya tubona mu mafilime nyine haba ibizu bitangaje ukuntu. Iwanyu nta mazi ameze nk'ayahaba? No, ni ubwa mbere nyabonye asa gutya. None se iyo misatsi? Aho haba amazi yo muri pisine. Reba sha imisatsi. Ariko se kuki asa shokora? Turiya ni uduki? Ni braces. Iki? Braces. Barabirya. Ariko wivugana n'abo baturage. Kandi zimeze nka senyenge. Wagira ngo ni Ese wagira senyenge ngo ni amabati yambaye. Ariko Eme nawe ufite imishinga. Reba ukuntu utuye umwana uvuye muri Amerika, ariko muri aya mazi uba araje arware arebe. Yambaye senyenge Nawe gutuma yigaragura. Umva, ari kubabeshya, ntabirenza. Rata, rata. Mwumvise biva kuri ayo jerekani yawe. Nanjye ndi uwino nkundanaga. Murakunda. Wikomeze umufataho uko wiboneye. Eme, wareka. Muri Amerika wazanye muri Amerika. Ntabwo uratoza wowe. Tuzaba inshuti zawe. None se ibyo ni ibiki biri mu menyo? Braces. Braces. Ntabwo wamfunga. Yambaye senyenge. None se uzi ibijumba? Iwacu twatetse ibijumba, uze kuza no kugura. Ndazi Eme. Nawe ushaka umwana w'abandi Eme arwaye inzobe. nawe barakuze kugenda baduhe ngo ibijumba. Akaya karimo kigeze seyikuni yina ahangaha umwana w'abandi. Eme se arakwemerera? Habaye inshuti urambaye. Eme ntabwo Twabaye yakwemerera. inshuti rwe. Inshuti y'umukobwa wo muri Amerika. Umva rata sipirinti. Yenda ngenda mutereta. Uretse kiramutereta, nta mafi ahaba. Rata, waretse nkagutereta. Amaki? Waretse. Ariko nawe wigize gapfizi winaha muri karitsiye. Gapfizi si umukobwa tuvugishije kurara umukobwa. Ariko se reka mbanze mbabaze ko nshimye ko muvuga ururimi rumwe nk'urw'ihene, umwana muzamuvugishije aka ngaka kasheze kashikoye. Ngenzi yakongereza we, narize, uri kumva, narize, ntabwo ngiye niga. Njya kuza guherekeza abandi se aho ubonye umwana uturutse hanze, umwana wimereye neza, uteye, ufite imiterere nk'iyi ngiyi, ufite uruhu rw'abazungu, bakajya kumwerekeza imbere. Ariko ateye neza, ateye nanjye. Murakuvome. Asa nka twe. Mboye mwimenyerere umushyitsi avuye muri Amerika, avuye muri Amerika azi iwacu, ushaka kunsura utagira ngo ari n'ahandi mu rugo. Eme, si turi inshuti cyangwa indeba nabi? Eme, Mana we, uzi ko ari ubwa mbere mbonye pisine ya shokora. Pisine n'ibiki barabirya. Mwabimenya gute se nk'abaturage? Ariko Eme nawe urabizi. Pisine njyewe ni amazi y'umweru we. Amazi pisine kari isosi. None se amazi bayakoresha iki? Mwa baturage, ntabwo amazi aruzura ngo tuyigende. Eme, hari icyo yakuzaniye ngo ujye kumaho. Inyi. Pisine, pisine. Pisine ni amazi y'umweru mwa Eme baturage. twarayangaye. Uzuza akabiduha ivi. Ntabwo nagashobora. Chéri, Suzana, ndakwikundira, ndakwitwariza njyewe nyine ndagusuye ibyo byinshi. Umva, uyu ni umukorerabushake wa hano muri karitsiye, aragutwaza nushaka umuhe byose. Utagwa, chéri. None se Emi, mbwira, ni ahangaha uza buri munsi? Ni hano nyine. Uzi ko wakize? Narakize. Umva nkubwire, ntiwongera kunzi, ahubwo nzaza kugusura n'iwanyu mamare iminsi, ntabwo nzongera kureka kuza hano. Urukundo ari byiza. Umva mwana we, uzi ko najyaga mbona no muri filime amazi ntabwo bimeze gutya. Dore kuzuye, terura tugende. Ngo bamwita nde? Terura n'imbaraga nyine, terura n'imbaraga, ariko amutwaze se ndahora mutwaza. Undi mwana atazana. Mwimumenyereza kumutwaza buri munsi se? Njye namwikundiye mu gihe sinamukunze. Murahinda, mukunda abantu basa neza. Waretse kwangiza ruguru, Emi, ntabwo ndi gushobora hano mu mazi. Ako nugera hano witwaza ndebe ko uzagira imbaraga. Mama mushyushya wa karitsiye. Ngwino mwitwarize, chéri. Ariko uyu nawe arashyuha, ni umva mama mushyushya. Tugende nyine, ngende izana, genda. Aha ngaha reka tubikemure. Renza arahitamo kwa gitifu cyangwa ahitemo uyu nguyu. Ariko uyu uko muri kumugabana nk'aho ari imari yanyu. Nimba nshaka kumutebya. Reba uriya yagiye. Murebe iriya nyirabukarasi iri imbere, wowe urabona wajya muri Amerika nk'abanjye? Ngo mwitwa bande? Njye nitwa Ineza, chéri, si twabaye inshuti, urekane n'iyo nyirabukara, wowe urabona wajya muri Amerika usuku? Kubanza ninde? Jire. Oh, okay. Wowe witwa nde? Iyo nitwa Renzo. Renzo. Wowe witwa nde? Njye nitwa Jojo. Ha? Nitwa Jojo. Jojo. Jaja. Jaja. Wowe? Nitwa Kevin. Kevin. Nitwa Clarisse. Umva, nanjye nitwa Ivy. Ivy. Murashyashyanye rero, muramwibwira, ariko hano yabibagiwe. Eme abashyitsi sa. Sha Eme, si turi twaza gukina umupira. Eme, utagwa. Ntabwo ngwa muri kumva, ariko ukuntu anyitayeho. Eme, Eme, nzamutwaje. Wintwaza, iyo ukize baraza, wabona abana bo muri Amerika bakaza. Wowe witwa Jojo, wowe Jacqueline, kuva ryari witwa Jojo? Uragira nitwa nde? Eme, nkuzanira igisheke. Ivy, itwaze. Eme. Eme, mutwaze, uza kumutwaza. Yirase nta nubwo ashaka ko tujya ko yabonye uriya. Eme, nkuzanira Ariko mujya igisheke. mu rugo kuzana yiga. Wajya mukajya mutinda mwana, mujye mumenya inzego zanyu. Bamfunga bambwira gute ko mujye mumenya inzego zanyu. Kagiye karashyuhara, karashyuhara. Urabona tudasa. Umva rero, mbanza, umva rero, mbanza mbabwire. Mwajyaga mwirwa mwiriya mwifashe gutya mu nzu. Abonye urugo. Jire, uretse Guma naho kwa gitifu. Nitwa nitanira amazi, ndabona ntakishimye. Bajyaga biga mu maso abakobwa beza muri karitsiye. Ese mwabaye tudasura mukobwa uyoka wingwaho? Bose ngize amahirwe uraje, ngize amahirwe uraje. Ndundorera Alegisi na yandaye nini, ngire gucya mufatane amagi. Umuntu muzima arifata, umugabo ungana ngawe ufite uruda ruje gutya imbere, urwo rutwe rungana gutyo, akagenda agakora mu ngono, akagenda mu cikoni agafata amagi. Nda muntu uyaguhaye, nda muntu urwaye igitunguru, nda muntu urwaye amavuta. Urabizi neza ko mabuja aba yabihashe ngo birangirane n'ukwezi, warangiza ukiturumbutsa n'urwo ruda, ukagenda ugafata amagi ukagateka, nda n'umuntu yagusabye ukagarya. Cisha make nawe uvuga. Bose, reka ngo ubwise ukuri. Uretse ntukamvugiremo. Ngo yakoze iki? Yagiye afata ibiryo nda muntu ubimuhaye, afata amagi aragafata aragateka, arangije aragajya. Ejo n'ejo bundi amavuta nigashira mbere y'amatariki mabuja yambereje, bazatangira bavuge ngo mba nafashe ibintu ngabipfusha ubusa, kandi ari Alegisi ugira inda nini yamuruse ngaho iwabo mu cyaro batajyaga. Ubundi wagiye urya ibyo Umva gatoya se. Urumva kurya ari ikibazo kirimo? Hmm? Urumva kurya ari ikibazo? Nda kibazo kirimo bose, ariko ikibazo mfite mabuja. Gutega amatwi mbanze mvuge. Niba yarashonje yagombaga kurya. Ariko akabinzaba nk'umuntu ushinzwe icikoni. Kubigusaba si iki kandi bihari binyanyagiye. Ikibazo rero iyo byashize mabuja aratangira. Mubwiye kuntekera nabwo byaba ikibazo ngo. Ceceka wowe wigeze mwese muceceka hano ngo nange kugutekera. We ntukamvugiremo. Niba umuntu ashonje hano yaba we yaba wowe, niba hari ushonje agomba kurya. Nibinashira mumbwire nguri ibindi. Ikibazo ufite niki? Hari mu rugo rw'abatindi wowe. Nimba warakoze mu batindi wajya umenya ko bagushinze igipangu, bagushinze kuzana. Mwumvise ibyo mvuga cyangwa ko mutangiye gusakuza? Wumvise? Mvuze ngo iki? Uravuze ngo tuzaje tujya, ariko njyewe banza unyumve boss. Ntacyo numva. Ntabwo ntegeka aha ngaha. Niba umuntu ashonje aha ngaha afite uburenganzira bwo kurya. Nawe nusonza jya ufata ikintu uteke urye wumve wishimye, kandi urye ikintu ushaka. Uri kumva neza? Nta mpamvu yo kuburana ibiryo ntabwo ari mu batindi. Okay? Nizere ko ubyumvise. Ese ubundi Ayiva ari he? Yagiye kureba inshuti ziwe. Yagiye kureba inshuti ziwe. Yagiye kureba inshuti ziwe? Inshuti bwoko ki? Inshuti z'abakobwa. Ese Ayiva ari inshuti z'abakobwa agira intanga? Urumva yazaga kubireba iminsi yashize abwira ngo nshaka kugaruka mu kazi, hari abakobwa tubana mu gipangu nyine bahise bamenyana. Rero nibo baba bari kumwe baganira. Alex ntabwo ukumbeshya cyangwa n'umuhungu bagiye kureba wamurangiye? Umuntu amurangiye. None se abo bakobwa bamenyanye gute? Nyine urumva yaje kundeba. Abakobwa nyine ni inshuti zanjye tubana mu gipangu. Baramumenye nyine arabasuhuza baramenyana, aravuga ati nta nshuti rero mfite nandi mushyashya, reka neza twiganire namwe muze twiganire. Mama, ko widunditse aho ngaho? Mbega imisozi Mana yo mu ijuru we, mbega imisozi, mbega inzara, mbega imbeho. Nizere ko nyuma yo guteka washyizeho ka mukara. Emma ugira ngo natetse. Sikumbajije kwayura. Nguki? Ukaba widunditse aha ngaha se widundaritse ugira uti? Kuki utatetse? Ntegereje ngo ateke njye numvaga ntameze neza. Warutegereje? Ntegereje ngo ateke kuko njye numvaga ntameze neza. Hanyuma mwebwe mutetse mwabiki? Ugiye mu nkono gutekanya gutekerwa mu gatete wabiki? Ma nta mazi ahari. Wiki? Ntabwo arava kuvoma se? Oya yagiye kuvoma naragaruka. Hey! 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 Eme ntabwo yava ku mugezi. Wapi? Ngigira akazi mukobwa iracyakora iki ku mugezi? Mama ntukambaze. Umunsi nyine namenya byukuri. Murumuna wawe ari hehe? Sinzi aho yagiye. Izina ry'Imana ndabwiriwe. Ubu murabunyirije mba nahashye. Narahinze. Ase mubwiriwe wenyine ntabwo twe twabwiriwe cyakubwira njye yo mfite. Namenye se mwahurumbye ibiki. Dore ngo arabenura. Bomba ko kayozo kawe. Amunyirije. Uko mubizi ninjoro ndarya. Nukubuhazi. Mba mpazi. Nawe nugera mu myaka nk'iyo ndimo, hari igihe kurya ninjoro nawe uzumva ko atari ngombwa. Ubu se ndarya iki koko? Kandi n'ibyarayemo mwabiriye. Akire. Nakire? Ntukaze ntabwo ngana nawe. Gusa ubyukana umushiha, ukararana umushiha, ukirwana umushiha. Ubu nigera guteye iyo nzara cyangwa urabona njye na hari aho nariye. Kwibaza Eme yagiye kuvomesha irutete. Yagiye kuvomesha agataro. Yavomesheje urugero rwamumenekeyeho nyakumena ihawo. Umukobwa wawe uharaye se kandi nawe? Nabo bajya baza kumusura. Umva byaba ari byiza se. Nkumva niba yaratangiye kumenya n'abakobwa ba hano, nibura byamumarira irungu bigatuma atagumya kwigunga, ntagira inshuti ye. Nzi ko inshuti yari wowe wenyine, ubwo yabonye abandi bakobwa ibyo nta kibazo kirimo. Ariko ugomba kumucungira hafi ukamenya Igihe yagendeye n'igihe agomba kugarukira. Ibyo nta kibazo rwose. Ejo utazambwira ngo umwana wanjye yagiye bamukubitira byongera. Oya. Mama mbizi ko ubizi wose ko uri hano nawe yagiye, umutekano we ninde wawucunga? Mbizi ko yagiye nyine ari sawa. Gusa birashimishije nibwo yabonye abana bahuza bagakundana. Abo bana se bararezwe neza, bafite umuco cyangwa n'ibirara? Ntabwo ibyo nta kibazo. Nta kibazo. Ese kakana ko mu cyaro katakiburira ariko nyine nabo nta kibazo. Kandi rega abantu ukuntu bameze bagendera ku muntu ufite icyo abarusha. Yakubwiye ko agaruka ryari? Ibyo twabivuganye. Ibyo ntacyo bitwaye. Kandi ntuzongere kujya mushwanashwana mupfusa, sibyo? Yego boss. Uri kubaza yine? Mugomba gukundana, iyo mukorana mugomba kuhuza mukaba inshuti. Yego. Ça va? Yego. Njewe ngundana nawe, wowe ufite ubwo mudo wagira ngo uri ngunda igice cya mbere. Dani soni. Ako umuntu w'umugabo agira umururumba, niyo mpamvu n'urujosi rwakwedutse gutya, umunwa gwabaye nk'ugw'umununi. Umva ngo ubwire nuko ari boss ubivuze. Ariko ndagushinzwe iki icikoni, njinzwe icikoni ugashingwa runo rupangu, urikumva? Mabuja njewe nambwiraga amavuta garashize. Nzamubwiraga bagukate ku mushahara wawe. Sibyo byo gushaka. Nanjye none nzongera kubona ututu gukora ngaho ugiye kujya guhaha. Ahubwo uzaje umvungurira kuko ndi mabuja nyine. Uzaje umvungurira usunika wowe dayimoni. Dayimoni iri gafite umurumba w'ibiryo kandi gakora mu akantu gafite umunwa gwakwedutse gutya. Iwanyu muri abatindi niyo mpamvu mujyaga buri munsi. Uri umutindi wavuye iwanyu mu cyaro utarariye ngo uhage uje uhagira mu bakire. Umva ngubwire Alex, umva ngubwire Alex. Uzongera kuza kwivanga mu masafuriya mu cikoni uzambura. Ako yivanga mu gihe utagivanga umuntu w'umugabo. Umeze nk'abagabo baraga ibiryo bahaye iposha abagore. Ubwo waba umugabo wirirwa mu masafuriya uhunahuna akantu wabuze guhagira iwanyu mu cyaro uje guhagira mu bakire. Alex ndukamenyere ndazaguterera injonogo ngagukura amago majisho gakunda ugakanura nk'umusundwe gusa. Reka ngubwire nuko boss agushigikiye. None ibyo binduze kubizana kuri mabuja. Mabuja akashiraga amatariki y'ibiryo bizashiriraho se abari ikigogi abayewe ko kari mu bakire hano. Wowe uzi kuzana umururumba warangiza wowe watunga umugore ujya kurusha urukiko. Uzongere unyibangire mu safuriya urebe ikintu umukorera. Ntagosha. Harase mparara no mwenda nambara. Ajye mumenya ko ari umwana nkamba. Nukuvuga Emma adahari nimwateka. Ese undi mwebwe kuki mutajya kumugeze ngo muvoma? Kuki utagiye kumugeza? Nanjye nikunje uko mbona uko nta n'imbaraga zo guhumeka. Cyangwa uragira ngo utazagwa muri iriya manga de? Umukobwa mwiza akagwa mu manga. Jye mwitondeme ntago mumurusha ubwiza. Kwiyemera kwanyu. Ko nawe ahazira arambona buretse. Uyu munsi wa mugana amaze kumenyera. Uyu munsi arambona buretse nzi. Nanjye ndamutegereza. Ndahaguruka ahangaha aje cyangwa mwisangireyo. Nshakira ya mugondo yanjye nyishyiremo ntago naza kumanuka ari hepfo n'amakanzu gusa. Ubu namenya mugondo yawe yubikaye. Aho muguhisha ni hehe? Gendere ku mugozi mu cyumba. Ntaguhaze. Kandi mani wowe ugereye umuryango. Iki cyane nzajye ngituma nacyo kintume. Ndakubwo ngo hagonye kumpereza mugondo yanjye ndebe no kwisi. Warayihinganye se ninde wayigufuriye? Kuyihingana se sinahinganye kabiri konyine nabwo uranduye. Genda mpande. Yewe rero ntabwo najya kuzana ikintu wahinganye ngo nyagwereze wongere ugicyambaye. Niba udashoboye kugifura uzakireke kucyambara. Ariko uyu mukobwa ntiyiyemera. Nagufuriye ibyahi noneho nta nubwo wamfurira mugondo. Ubu ugiye kunyurira ko wamfuriye ibyahi, ubu nabibwira iki ko byo wabifuranye? Aba data abyaye hejuru. Yaguhitana nubwo kitari busiga amahoro. Genda kuri botike, genda unzanire ibyo nshakira amata n'irindazi. Amandazi se kandi ajya ndya mu gifu. Unzanire n'umuneke. Nzana amafaranga. Genda mubwira anyandike. Ma kwikopesha birakirazira. Uzi ko ariko nyine agiye kwikopesha nka nyuma y'abandi. Genda akubwire ko duyime ndamwishyura. Nta mafaranga kashe mfite. Ihute. Avuze ngo uri umwibone ugenda wajunguje gikana ijisho warikaraze ukagira isoni zo kwikopesha. Cyakora Imana izaguha urugo muko nubwo mbona kujya kwa wa musore n'uwo utanga nko pabingo. Ku musore. Yego di. Ujya kwikopesha cyangwa ugiye kwiyerekana? Ubundi ko mbona umbanye rumari inkwi. Ubanguke. Kagakobwa. Gakobore nako karambona ayo mazi kazanye n'ayabize. Eme maze kumutetesha. Uracyafite imbaraga dukomeza. Kwihuta. Ngaho ndebe, nzi ko utuye amazi. Narushye. Reba inshuro zose twaruhutse mu nzira. Mana nicyo kibazo. Ngo urabizi? Sinanakubwiye ngo tubwire abantu badutwaze. Guma aho ngaho ndaje. Ndaje hano. Iki? Ndarushye. Guma aho ngaho ndaje ngutwaze none. Gusa nsigaye. Nebereye inshinzikazi. Muri sangaye. Ni sangayera? Gutinda se bwo kwana rayeyo. Wahuriye na ryabandi ry'umuhungu. Agatsinda umuntu akabwira kakagamika igikano. Nta nisoni gafite. Ijambo ko Umwana. Ukaribu mama. Bite? Umwana. Bravo. Nawe neza. Ariko ko nakumenyereye muri iyi quartier cyane se. Ubwa kabiri nkubonyera? Ndi inshuti na Emi. Kuki wajyanye umwana w'abandi ku mugezi? Hariya hantu koko. Ndebera nk'umwana w'abandi ukuntu wamugize koko. Namugize ute? Oya njyewe wabimusabye ngo tujyane. Ahubwo se ko mbona watose. Mana yo mu ijuru. Aya, cyamubayeho azacyumva ashaje. Kuki? Byagenze bite? Twagiye muri piscine yaho. Piscine? Ngo ashaka koga muri piscine ngo yashokora. Shashira gusa. Wankandi uturenge byibuse. Egenda dukandi. Ariko abagabo mwumva babakoraho, ariko mwene mukunda gukora ku bagore bayo. Ubu ngende gukanda uturenge uba wanasinziriye waguwe neza. Ariko ngende kubikubwira kakugora. Ariko shaka abagabo mugira intoki zikomeshe izo ntoki zawe. Ujya sauna se buri munsi? Wabukandira se? Sauna no kujya muri sauna no muri massage umugabo wanjye uri kubikora. Umwanya ntabwo tubona. Reka mba nkeneye nawe kumva intoki zawe zinkora no ku birenge n'ahandi. Umwanya uratugora cyane. Kandi mu buriri mugakora koko. Njyewe nkora ku mbunda cyane. Nzakugurira amavuta yo gusiga mu biganza byawe worohe. Sheri hari ikintu nshaka kukubwira. Ese ntakikubwira ukomeza kunkanga. Mbwira nyine ubu bafite amatsiko musengera amatsiko. Nshaka kujya gusura mu rugo. Nshaka kujya kureba anti wanjye. Urusubiza kuva ryari? Kuva ryari se kujya mu rugo si ibintu bisanzwe. Kandi nzamarayo iminsi kuko anti ararwaye. What? Uzamarayo? Uzamara iminsi ari uko nje? None se sheri hari ukugenda nkabasura nkataha urumva nakwirirwa mbikubwira ko ntari bugende n'ubundi nkagaruka. Ugiye gupanga kumarayo iminsi? Nzamarayo byibuze nk'ibyumweru bibiri. Kutagiye undi mu kazi? Se ntari gusiga nde ku rugo ko Bobo bizi ko ahora yagiye. Ntabwo byavamo. Urumva nshaka kujyayo kubera ko ntabwo byavamo, ntabwo. Ante ararwaye kandi umugabo ari muri mission. Okay, anti wawe nanjye nari maze iminsi ntabonana nawe. Pisine ni iki? Ni amazi ya shokora. Ngo ashaka koga muri pisine ya shokora. Hey! Wari wishimye rata? Umva nyine naguyemo ntabishaka ariko mpita numva ni byiza. Uragenda wivurwa. Niyo mpamvu mbona iyo myenda. Nicyo wakintuwe. Ni pisine ya shokora. Ni pisine ya shokora. None se ngaho rero mbwira, uyu mwana muziranye mute n'uwahe? Ni umushuti wanjye. Witwa? Nitwa Ivy. Ivy. Bisubiremo mama. Ivy. Ibyo. Ko ntacyo mwakize se dukomeza guhagarara cyangwa umwana akomeza atotarya? Ahubwo natinze. Twamaze nk'amasaha nk'atandatu kandi mu rugo bamuzirikana. Ego rata. Ari kwezi atandatu si ubwo ukurikije hashize arashize. Nta kibazo amujyana. Niko abana baturutse muri Amerika rega bemera arakabye buri uyu nguyu ntugire ngo. Muri iki? Uyu mushuti wanjye yaturutse muri Amerika. Ngo? Twabaga muri Amerika ariko tumaze nk'ukwezi naho. Eme. Usiranye n'umwana uvuye muri Amerika? Inshuti yanjye cyane. Abo? Ntabivuga. Ubundi ni wowe mwana wanjye. Mba rero ndatashye mu rugo bambuze. Oya nusura basigeze imyenda yume nusura gutaha. Cyangwa duhamagara umushoferi wo mu rugo azamware. Nseme. Basi ngwino njye kuguhisha njye kugutiza imyenda yanjye ugende yambaye ariko utagenda wambaye. Ufite umushoferi? Wabona abakire siko baba muri etaje. Urahazi? Kandi se urumva ari inshuti yanjye ntazi iwabo. Dato muba muri etaje? Yego. Ufite n'imodoka? None wamumanuye hariya hantu afite n'imodoka? Erega bagomba kumenyana, agomba kumenyana n'ubuzima bwo mu cyaro. Hey, eme bari kubabwira iwabo bagashaka indege ikajya ikaraga hejuru ya hariya hantu ya kiriya kiziba bakakireba. Nakuye iyo rozine. Nashakaga ahubwo iyo rozine. Ntazongere no kunsiga ahubwo tuzajya tujyana buri gihe. Ndahita ngenda nshaka ijipo n'umupira byo kuzajya njyana nyine nawe tujye kuvoma. Ngwino basi ngutize imyenda ugende wambaye. Murebere ya jipo yo gusenga sibyo? Ngutiya yawe. Oya ariko nari nkubwiye ngo ubivuge. Rata mfite ijipo nziza njyana gusenga. Nziza nziza koko. Hey, eme rero ntacyo utazangezaho umwana wanjye. Mwicaza mu ntebe aho habana n'umujyane muri ibyo byumba ntihagaragara. Ahubwo iki nicyo gihe cyo kugira ngo nanjye mubone. Kuki? Niba ngombwa ahubwo. Ese urumva twajyana twamarana ibyo byumweru bibiri kandi ufite akazi. Turajyana. Oya sheri ufite akazi kenshi kandi ukeneye no kuruhuka. Umubiri wawe ukeneye kuruhuka. Kuki? Ndi kukubwira ibyo kujyana nawe kureba anti wawe bikaba ikibazo. Kujya kumureba nta kibazo kirimo ariko numva none se wamara nanjye iyo minsi yose. Oya tuzajyana nitugerayo. Ariko wowe uzataha njye nsigareyo. Nzagusigaho ngaruke ariko ntabwo nzataha icyo gihe. Kuko nanjye nari mukumbuye. Kandi ntabwo ari byo, ntabwo bikwiye ko wowe ubugunje aho kugira ngo twicare twinjoyinge turye ubuzima akaba urubwo rero ufata gahunda yo guta. Ntabwo ari ikibazo. Kwinjoyinga ntabwo ari ibyo ngibyo gusa. Ntabwo ari ibyo ngibyo gusa, ndabizi ubu nkeneye iruhande rwawe kuguha keya, kuguhereza icyo ushaka, ariko humura. Nonse ko na antarwaye kandi akeneye umuntu umuba hafi kandi nta wundi ashaka uretse njyewe. Kandi nabimwemereye nari nsigaje kukumenyesha. Anti wawe nanjye ndamukumbuye kandi nari mukeneye, nari nkeneye kumubona igihe cya kimaze. Akushe ndabanza mbibamenyeshe numva ikintu abivugaho. Gusa umva yabona tuzanye akavuga ngo iki. Wowe witegure turaza kujyana. Ako si uyu mugabo ko mbona ashaka kunyicira imipango. Rafiki yangu alikuja nyumbani kunielezea shida fulani, atamefukuzwa kazini na ajua atafanya nini, mke wake amemtoroka. Yewe ukomanga gutyo ubumva nta bwenge ufite. Wajya ukomanga neza. Yesu mwami. Ariko se Alex, ubundi uba muzima ufite ibinyugunyugu mu mutwe wabaye ute? Numva nawe mbonye ko manga urujya mushaka kurukuraho ngira ngo n'abantu basanzwe, siko umenye ko muza mukanda soneri. Ni ngombwa se ngo ninjira nsone? Urumva abaturanyi batari gukanda soneri mabo? Niba bayikanze nanjye nyikande se untege kuko ninjira iwanyu. Bayishiriyeho iki soneri koko? Hey, wakamenyero ugasubiza iwanyu nako ugasubize mu ipantaro yawe. Yego. Yego? Yego. Mwese nzayiwe bite byawe kandi n'ibikapu bite byawe. Iki gikapu kijyanye? Nzubiye iwacu mu cyaro. Kugize ute? Nzubiye iwacu mu cyaro pe. Ndabakozi ndabihanga bibiri mu safuriya imwe. Nzayiwe. Ugira udusazi mu mutwe, ugira ngo ngwiki? Ako se mabuja reka ngubaze. Ndagwa mbereje akazi muri uru rugo? Ndagwa kambereje unyizeye? Cyane. Ukambereza ndabona kubwiye ko njewe ngundi ibintu bigendeye gutya ku murongo. Ndabona kubwiye amabwiriza n'amategeko ngenderagaho kugira ngo urahando. Byose warabyanditse twari ndago ro ngundi umuntu unyivangira mu kazi. Ndango ngundi umuntu unyivangira mu kazi nimba umuntu ashinzwe urupangu, undi agashingwa amasafuriya, agashingwa guteka, agashingwa gukoropa, agashingwa kubura, agashingwa gukora buri kimwe cyose. Umuntu akaza akisusunutsa akagwa mu kazi ke. Ndago ibyo nabyemera. Umuntu muzima uriya ngo Alegisi. Yakoze iki? Uzi ibintu yakoze? Ariko da yewe manza ari n'umukwe ngaba ndabyo nzi ngaba ndi kwiterera mu mata ngisazi. Ashobora kuba ari umukwe pe. Koko mana yanje. Ahubwo se boss aracyafite ijambo hano. Mu minsi mike rwose Alegisi ni uraba ari databuja muri uru rugo. Ari kubyuka bakamupakira imirete, bakamupakira imigati, bakamupakira ibyayi, ndi wareba ndibanza by'uruhusha bavuga ati nza yino rero kuko ari ushinzwe ibintu bajyaga hano duherezaga amagi tugateke nono bagajye basi nanabahereje n'ubwo burenganzira. Ninde ubimupakira ibyo bintu urimo kuvuga? Ndagara umukobwa wawe. Ninde? Ndagara umukobwa wawe. Ivi nyine. Hey. Yagize gutya amuhereza imirete aramuhereza ngize ngo ndamubajije kubera iki utinyuka ukajya mu bintu bya mabuja aba yambereje ngavuga ati wenda bizashira ukwezi gushize sibyo yaneze akagenda akabyihereza ndaruhusha nsabye ndaburenganzira ejo n'ejo bundi nuvuga ngo nzayi ndekera umureti cyangwa utekere databuja wawe narangiza ngabura amagi nzavuga ngo gagiye ese uzatangira ukavuga ngo ndi gusesagura ibintu byawe. Ceceka bushinze agati aho ngaho. Ayiva arasohoka akajya mu gikoni agafata amagi akayateka n'igize akaza. Ntago magambo bambwiye ndago nigeze ngabona agafata ariko Alegisi yambwiye ko ari we wagamuhereje. Nkibaza umuhundo w'umukozi abyukira ku mireti ngaho yagezeho ngo ari we databuja. Kuki se ari we batoneshaga? Njyewe se ndago navukiye ikenda ng'abandi. Kuki ivi atarabyuka ngo amereze umureti nguko yirirwa ayiduda Alegisi? Bahoberana bafatana ndi ngo bagira bate? Zayiceceka aho ngaho. Ngo bagira bate? Akanwa kanjye kabigendaga ari Alegisi! Karabe. Nishimye ise ni ikibu n'ijipo ni igitenge oya ni ingutiya yanjye.